iki mugabo mwiza wamuranye iki ubu nsa nabi ndi mubi ahantu hose ibyo nkora byose mbikora nabi ku buryo uza kunca inyuma kumpumye koko umva je akawe nkubwire kubutabona nta nugura igipfamatwi uri kumva wumva ngo umugabo wanjye ariko kuresharesha na herekare ndi kubareba uri kumva nawe ngo ninde ijwi rye ntaryo uzi iyo uhamagara ukavuga ati yewe bandi bari kumbangamira kumbe nagutoraguye ku muhanda ari ibipangu wabona unabona kumbe ni wabona unabona kanura ntago mbona wabona unabona baraje kunsenyera urugo waje wicarwa hariya uratubeshya inkuru idahari urangije sheri none bari mu rugo ndi guhamagara ufata bite kutansuhuza ntago mbona yewe ntago ubona yo urabo kwicara hasi ntago nzahanurega nicaye niko ko wicaye aha ntago mbona nta nubwo uzaba wicaye oya wicaye ku gipangu cyanjye ntago nzahana umugabo wanjye yanjugunye iki umugabo yakujugunye yambwiye ngo nicare umugabo yaje arakuzana arakubwira ngo wicare hano ko nta bene wacu dufite se ugira ubumuga bwo kutabona uwo mugabo yakuzanye hano nk'iki simbizi pe menya yanjugunye mufitanye ikibazo se cyatuma kujugunya ikibazo yakujugunyira akakujugunya ku gipangu cyacu se ni ikibazo mbega nimbe iranyishe nimumfashe mu micumbi maze umwanya munini nyine wapfuye iki n'umugabo wawe ku buryo akujugunya ntabwo mbizi pe nta kosa yamukoreye nta n'amakimbirane mufitanye oya nayo none se ubu ukaba utekereza ko nyine niyo naguha icumbi bizagenda gute ncumbikirira ijoro niyo wancumbikirira ijoro ejo se ukajyayo nashaka wundi kabagabo n'inyamaswa koko umugabo aratinyuka agata umugore usa nkawe se none akagusiga ku muhanda gutya aza abagabo bandi bari muri no sukuntu bangana ndetse ko nduzi wari unambaye inkweto nziza umupira mwiza usibye ko nduzi yagushenyeje ibitenge ubundi ko nduzi mwara abasirimu nyine muri make ngiye sinumva ikintu muri gupfa abantu bo bakire gutya turabakire cyamora nuko ntabona mana yanjye nese ni wowe wiremye nakonde kukubaza ubuso mba umbwire rero ndabona hanze byo hari imbeho reka nkujyane wenda ibindi turabimenya tugeze mu umugabo utumugore usura cyagira ubwenge ngo yego oya afutagwa yego aho yego oya ndakwinjiza aho mo ura kanegekeho oya sheri komera biri utesheri iyo neza nzanye n'umushyitsi we ya ndetse nkwishaze mama sheri musuhuza ariko umushyitsi bimeze gute umushyitsi turakubwira ko amanze mwicara afite ikibazo afite ikibazo bwoko cyararwaye burya meze neza ameze tumukwehe sheri kono rero ibintu bigenze ariko sorry hano hanze hari imbeho amahirwe nagize nuko rero nataye ikote muri bira ahubwo mise mfatira aho ndaryambara mbere nje niruka kuko imvura igiye kugwa ngeze ku gipangu basanga uyu mwana w'umukobwa yabaye ikisi sorry ni umumama yego imbeho yamukubise nagarambwira izina rye ararimbwira neza ukuntu ibintu bigenze ndamusanze ndamubaza ntese ko wicaye ku gipangu cyacu uratuzi ati wapi nanjye sinari nzi ko ariho nanicaye urabona ko nafite ikibazo cy'ubumuga bwo kutabona
Nagabona. Nese ntabwo abonye ko ari njye watumye gusuhuza. Arambwira ati njyewe umugabo wanjye yambwiye ngo aransohokanye nk'ibisanzwe. Ubu tuvugana ndi kumva imbere kunyica sinzi ngo ndi he sinzi ngo byagenze gute. Ngo nawe mwibarize. Ajya mu ikoma mama. Yego. Afite abana. Afite umugabo by'abana ntabwo turavugana. Wirwe. Ntabwo yakubona shiwe. Bakwita ndese? Nitwa Jacqueline. Nitwa Jacqueline. Utugane Jacqueline. Dore rero nari mfite umugabo twabanaga tubanye n'iriya mu mujyi abarafashe arambwira ngo agiye kunsohokana nk'ibisanzwe umugabo wanjye yanca inyuma urabona simbona yanca inyuma n'abandi bagore akabazana mu nzu simbabone kuko ntabona ubwo rero aramfashe asize mu modoka arambwira ngo aransohokanye nk'ibisanzwe arazana anjugunya ahantu ntazi njya kumva nyine numva umuntu arambajije bite uko mwicaye ku gipangu nawe nabura nzi ko banshyize ku gipangu cyane sheri urumva ukuntu ababaje sheri rero ngewe nk'umuntu mukuru natekereje mbona sinamusiga hanze hagiye no kugwa imvura ndavuga nti wamuzana byibuze tukaba tumuhaye aho aryama akanaruhuka tugatekereza ku kindi twakora byaba cyiza ndakeka wenda ko ashaka wenda nk'umuryango we kujya bitworohere ariko ntabwo twawushaka ari hariya hanze byanda byumva wenda yabagumye hano mwano masaha wenda ejo wenda mu gitondo cya kare tukazinduka dushaka umuryango we ubwo ntabwo wavuga ngo tugiye kumugumana utazi ibyo oya nta kibazo ariko ntabwo twamusiga hanze ngo arare hanze ikindi kandi ushobora gusanga n'umuntu wenda wamushyize ku marembo hariya yacu ushobora gusanga n'atuzi wenda ko impamvu yamuzanye ko ntabwo yahisana gutya bisanzwe rwose no kuri Kunzira kuri umugabo mwiza wumva so Jacqueline wiyumve mwikaze mama wiyumve mwikaze sibyo murakoze nimba ari ubufasha bwawe bwose ukeneye ari buze gufasha rero akari n'umwana mwiza humura mama njye nakwakiriye tuzagushakira umuryango wawe sibyo yagufasha urumva aricyo barwagufasha mu bantu mudashonje reka nze murebere ibiryo murebere na dusha mukarabye murebere n'aho aryama nta kibazo ndagukunda no kugira umugabo mwiza yego Jacqueline reka ngwagurutse mama tugende mu cyumba yego umwana mwiza gutya koko nk'umugabo muta afite ubwenge koko mujyane aho hirya umufasha umuntu ko afite ubumuga kora uko ushoboye kose umuhere serivisi ikenewe sawa ariko amenya ndangiza akazi hano sawa Alo? Shu umeze ute? Umeze neza? Oh. Gusa ndagukumbuye cyane sheri wanjye. Sawa. Abwo nzi ukuntu ukumva merewe muri njye ntarakubona. Apo. Ntugire ikibazo. Cya kigore cy'impumyi nagiteje amabandi. Nagiteje amabandi sinzi no bagitaye. Yego. Aya sheri ntabwo abonye kubangamira rwose. Ubu noneho ujye uza wisanzuye wumva ko umeze neza nta kibazo ufite. Aturekana nawe. Haba moteri iramurera. Hego urabizi ko ariwe nikundira ntabwo bizi se. Rero wanjye sheri wanjye. komera cyane ga frere. meze neza Meze neza yewe kabisa. ni iminsi myinshi Cyane pe. Kwabuze cyane se. akazi kaba kanjyanye kamperanye ariko nawe ntabwo ari cyane Sha karakujyanye neza pe. ahubwo usigobe Kemba nibereye mu rugo muri kwa turimo twanjye nyine kwa tunaho nshaka ibicarito. amafaranga satagwira n'ubundi ni bwo ahiga atagwira Kazaboneka. ariko mu rugo mfite hari umuntu bafite nyine ni umumama nimba ari umumama nimba ari umukobwa ntabwo abona abantu nyine n'uvuga bw'utabona Ko ntabwo abona no mu kigaragara kari mutonya nyine usute. ni urukara ntabwo ari urukara cyane none gusa ntabwo ari na muremure ni mugufi nyamo gakeya ndameze nk'ari muri gakenya mbega nyine arashimisha byatari aho mubonye atumukunda
kuko ejo nakunda umuntu w'impumyi cyangwa umuntu mbonye uri aho nkuye ku muhanda. kuri njye numva nta kibazo bitewe nuko madamu wanjye niwe wamuzanye mbona amushize mu nzu amuzanye mu nzu mbona atangiye kumbwira ibyo bitandukanye ubuzima bwiwe ariko ndakubwiza ukuri nanjye ntangiye kumukunda ubwanjye. Bivuze ngo ushaka guca madamu wawe inyuma ntabwo kumucira hejuru umuntu hano umugabo kutabona. Ndi kumva nanjye natangiye gukunda umuntu ahubwo. Grand frère ko nakwizeraga gute utangiye ku ahubwo nawe mubonye nibwo nawe watakubivuga gutyo. Ye ntabwo byambaho. Ntabwo byakubaho. Ye ntabwo byambaho. Ntabwo urazana umugore se? Ni iminsi mike nzakubwira. Iminsi mike? Ya nzabona mbwiye. Nzabwira kabisa. Ushaka kujya ari wanjye se? Oya. Harebe inzaza vuba hanga nta kibazo. Sawa. Aza murebe kabisa. Sawa Grand frère. Sawa kabisa byiza. Abo yari bane mu kujya bari ibibazo. Yewe. Urinde. Ninde uri kunkora? Njye nta kibazo njye. Kuri kunkoraho? Jacqueline, witonze. Jacqueline meze bite se? Ni sawa. Nisa ntabwo nyibukana kandi nshimira rwose. Kumva ijwi ndizi. Nanone utangiye kunyega. Kuri kunkoraho? Ndashaka kumukoraho. Shaka mukoraho. Ese ubundi kuki nubwo wawe? Oya winkoraho. Mbaza utankoraho. Kwera. Mbaza utankoraho. Ndashaka gukoraho. Se Jacqueline bapfuye n'iki mugabo wawe? Iki mwapfuye? Nuko ntabona. Kutabona? Ave. Se ko numva uri impumyi cyangwa se ko yambaye guhoye kuri impumyi. Wareka wenda tukaba twigumaniye hano gatonya icyo twaye. Waretse kunkoraho? Oya, chérie. Como byabure. Oya. Chérie. Ucagariye guma byabure. Ibikise. Wari mu biki? Kubona nicana sa kintu cyane muze. Wow, kuba wari wicaye hano uri muri ibi. Uri kumubahera ibi bisatsi se? Umusatsi se ndembara akora ku musatsi kandi ejo narakubwiye ngo umwite ko kutamwitayeho. Mbese undushije impuhwe ku mugore mugenzi wanjye. Ako ejo nabikubwiye. N'amabere wari kuyabaza se. Ariko kuki mudufata nk'injiji? Ugiye urumva ibintu ubuze? No, umva kubwira. Usanzwe uzi ko nitonda kandi nawe nziko mubaze nimba nyine mukoze. Iyo wumva bagukorakora nk'icyana cy'ingurube bari kwagaza ntunampamagare nibwo ibyo byose byawe bidaturumbura ngo byibuze ubone uri kugukoraho nijwi ntabwo aryumvaga. Nawe ndimo mubuza kandi. Wow. Iyo uvuze induru kirya ari hohoterwa bari kugukorera. Iyo uvuze induru. Umvase. Tasiyo. Umva nkubwire. Nako madamu. Menya n'umugabo wawe yarakwirukanye kuko yaraguhaza. Aho kumenya atarajyaga guca inyuma. Umenye rero wazanaga abagabo kumucira inyuma mu rugo. Umugabo ntabona ko. Wow. Wanjye arimo gukoraho utabona kuki utakumvisha ngo uvuze induru. Ibi bitwi bya ntabwo bikora. Mase madamu kuri watse gusakuza. Ndakuyamye. Ngaho ongera wicare ma. Icara wongere ukorakora amabere, ukorakora imisatsi. Ngo ko ndamwitayeho. Harya ibisatsi urabona itwaye kiro kisabanya. Itwaye iki? Siyakubaye kandi umugore w'umukiri kibazo suko bamucaga inyuma. Ariko abagabo bindashima. Ese wamburanye iki mugabo mwiza? Wamburanye iki? Ubu nsa nabi. Ndi mubi. Ahantu hose ibyo nkora byose mbikora nabi. Ku buryo uza kunca inyuma kumpumye koko. Umva rero kawe nkubwire. Kubutabona nta nugura igipfamatwi. Uri kumva? Wumvaga umugabo wanjye ariko kuresharesha na herekane ndi kubareba. Uri kumva? Nawe ngo ninde? Ijwi rye ntaryo uzi. Iyo uhamagara ukavuga ati yewe bandi bari kumbangamira. Kumbe nagutoraguye ku muhanda n'imipango wabona unabona. Kumbe wabona unabona kanura. Ntabwo mbona. Wabona unabona baraje kunsenyera urugo. Waje wicarwa hariya uratubeshya inkuru idahari urangije ushaka we
fatwa ibirinete byawe fatwa ariko sohokera mu rugo nta nubwo ngutwara nibyo fatwa nshaka nkwice fatwa giyambike fatwa sohokera mu rugo Andi ikintu cyuba birakureba niwe wawe biteye sohoka utazansenyura urugo sohoka ese urutugure sohoka nushaka ubutare sohoka nansokere mu rugo nawe kandi wewe ngo buri kuko nonguje nakubwiye ngo kugenda kiwowe sokera mu rugo niwe wazotse reka abantu koko tugira neza none aransenyeye urugo mana isinjo mugabo we ndamugirane abagabo bindashima muriya wanjye arimo we ubwo kuko nitanga ubwo ko hariho kunci inyuma kumumyira aho ibintu yamukoragaho ko kureba umugabo nsebeje muko warajya kurikiwe koko mada wansokeye mu rugo wanjye kuneza isemi ko mbizi ubona ko ari ukuri kwigira gutyo uri kwigira gutyo uri gushaka aho unyura nk'aho utizanye kugira ngo nsenyere urugo sha njyewe sinzongera kugira neza mbonye icyo bifata